Yes, ni wa muhigi wanyu nk'ibisanzwe. Ikiganiro ni The Hunter Show. Kora subscribe ndetse unarayikinge kugira ngo tujye turushaho kubana neza mu biganiro byacu. Nk'ibisanzwe, ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kukigarura kuri Coach Gael. Reka mbivuge mbisubiramo, ni umuherwe, umuherwe, umuherwe Coach Gael, umuntu wafashe umuhanzi wa mbere hano mu Rwanda akamusinyisha contract y'igihe kitari gito, agafata umuproducer wa mbere ukomeye nka Element nawe akamushyira mu maboko ye, agafata inyubako ikomeye nka CHIC akayishyiraho ibikorwa hejuru yayo, murabyibonera, akubaka ikiraro gikomeye kigaragara neza mu mujyi wa Kigali. Nyuma y'ibyo ageretseho nko kuba agiye kugura ikipe ya mbere ikomeye mu Rwanda nka Rayon Sport. Ibyo abamukurikirana cyane mushobora kuba mwabibonye. Niyo mpamvu ngarutse mvuga ko Coach Gael ari umuherwe udasubirwaho, ye kudushimisha cyane cyane muri ruhago nyarwanda. Icya mbere, uwo bita KNC agiye kubona undi muherwe bahanganye ku cyo bita football. Ariko uko tugenda tubibona, turebesha amaso yacu, amafaranga ya Coach Gael ntabwo tuzi ngo ava he, mu gihe aya KNC tuzi neza ko ayakura muri TV ye nka perezida wayo, akaba ari nawe nyirayo. Ariko Coach Gael ibye biracyari igihu, ntabwo tuzi neza ngo uyu muherwe ari ku rwego ruhe ruhanitse. Ariko ibigaragarira amaso y'abantu, ashobora kuba ari ku rwego ruhambaye, nk'uko football yo mu Rwanda igiye kubona umuherwe muri football ukomeye, ukomeye, ukomeye cyane. Ahubwo mureke tubyitege amaso, kuko ubu football yo mu Rwanda nibwo igiye kuba football. Gusa Coach Gael ntabwo we ari muri football gusa, muri business zindi zo ku ruhande arahari, mu muziki nyarwanda, showbiz ya mu Rwanda arahari, arahabaye. Niyo mpamvu tugiye kubona abaperezida ba Mukura FC bagiye guhura na Coach Gael bagahangana, perezida wa Rayon Sport wari uriho we ibyo yakoze twarabibonye. Ubu noneho tugiye kuza turebe ibya Coach Gael, abakinnyi azatugurira ndetse n'icyo azatugezaho, by'umwihariko nk'abafana ba Rayon Sport. Kuko niba mwagize amahirwe mukabona umuherwe nk'uriya wakoze ibikorwa byinshi bitandukanye nababwiye, ari tayari yo kubabwira ngo ikipe ya Rayon Sport muyimpe nyigure, akabinyuza ku mbuga ze zitandukanye, ni amahirwe akomeye cyane, ariko ni n'ibyago bikomeye cyane kuri ba KNC ndetse n'abandi baterankunga b'ama ekipe runaka, za Mukura, za Kiyovu, za Musanze FC, za APR. Ni ibyago bikomeye kuko bagiye kubona umuherwe ugiye kuza gushora amafaranga ye muri ekipe akayubaka. Niyo mpamvu byinshi tuzagenda tubimenya nyuma y'uko bamwemereye, kuko ibisabwa byo n'ibyo bazamusaba, FERWAFA ibyo izamusaba azaba abyujuje. Impamvu nyamukuru we. Ashaka iriya Rayon Sport ni ukugira ngo ayizamure, ayimenyekanishe, ayubake ku rwego rwo hejuru. Njyewe uko mbibona, nibikunda football yo mu Rwanda iraba ijemo umuherwe, mbisubiremo, umuherwe Coach Gael. Ahubwo icyo nababwira cyo ni kimwe: nimwitegure abandi baherwe bari bameze nk'aho bari mu gihugu Coach Gael agiye guhumura, bakagaruka, bakagira gute, bagashora nabo muri football. Kuko we niba yateye intambwe ya mbere akavuga ati: "Njyewe Coach Gael ngomba kugura Rayon Sport," kandi ni umuherwe ugaragarira amaso yacu, nibayimuha arayigura. Njye nta kindi nshaka kurenzaho, kuko byinshi byo tuzagenda tubimenya. Reka nkubwire ngo kurikirana The Hunter Show, ukore subscribe, ukore like, ukore share, dukomeze tubane mu biganiro bizagenda bikomeza bikurikira. Yari umuhigi wanyu. Ciao ciao.